ibishyimbo ni bimwe mu biribwa by'ingenzi biboneka hose. Ni bimwe mu biribwa bikomoka ku bihingwa bikungahaye kuri proteine cyane. Nubwo proteine zibonekamo ari nke ugereranyije n'iziboneka ku bikomoka ku matungo, rimwe na rimwe ibishyimbo bihabwa akabyiniro ka inyama z'abakene. Ibishyimbo bikungahaye kuri fibre, bitera imbaraga, vitamin nka B1, folic acid, vitamin B9 y'ingenzi ku bagore batwite na vitamin K1 ituma amaraso avura. Ibishyimbo iyo bitetswe neza biringaniza isukari mu maraso. Isukari nyinshi mu maraso ishobora gutera indwara zikomeye z'umutima na diabete. Ibishyimbo bigenda bisohora agasukari gake gake, bigatuma biba ingenzi mu kuringaniza isukari mu maraso nyuma yo kurya. Bigabanya ibyago byo kurwara indwara z'umutima. Kubera acid folic na magnesium bikungahayeho birinda indwara z'umutima. Folic acid igabanya urugero rwa homocysteine, n'ubwoko bwa acid amine zitari proteine. Ibipimo biri hejuru bya mu maraso biri mu bitera indwara z'umutima. Ibishyimbo ni ifunguro ry'ingenzi cyane ku bagore batwite ndetse n'abari konsa. Abagore batwite bakenera ubutare na folic acid by'inyongera. Ibi byose biboneka mu bishyimbo. Icyo zirusha inyama zitukura nazo ziboneka mu butare nuko byo bifite calories nke kandi ntibigire ibinure. Ibi kandi bifitiye akamaro abari n'abagore bari mu mihango kuko baba bakeneye kongera ubutare mu mubiri.